Hakuno rero yaje abakatira. Que no te di. Ati hari ibintu nakubwiye. Que todavía me duele. Kandi na n'ubu muri njye biracyambabaza. Quise ir. Sinigeze nshaka kugusiga. Me pediste que Ariko we washatse kunguruka ngo ngende. vuelva. Oh. Tú me pediste que vuelva. We washatse ko nguruka ngo ngende. Sergio Ramos. Tú me pediste Oh. matar por ti. Ati nari kwica kubera wowe. Te defendí. Naragukunze ndakurindira. Pero no estaba en mí. Ariko bisa nkaho atari njyewe. Tú me pediste. Eh. Regálame de ti. Narakurinze ndakurindira. Sangre y sudor te di. Nabize icyuya ndetse mena n'amaraso. Te disfruté y te sufrí. Narabyishimiye ndanabibabarira. Espero que te vaya bien. Basi nizere ko wasigaye amahoro. Aunque sin ti me siento mal. Nubwo mba numva ngufitiye inkuru. Que yo me marché. Icyiza ni uko nigendeye kuko n'ubundi ntiwamfasha uko nagufataga. Amarte y yo te amé. Warankunze yego nibyo, nanjye nkagukunda, ariko buriya babiri babura n'umwe aba yigiza nkana. Ibintu byose nari nararose byari bimeze nk'inzozi kugeza igihe nakangukiye. Sergio Ramos. Puse corona. Nakwambitse ikamba. Me pusiste a. Ariko we wampaye amababa ngo nguruke ngende mumeze nka mutanshaka. No sabía que era solo para que me alejara. Nari mbizi ko nzagenda. Y te miro. Ngaho reba usigaye ukina ibiki se? Usigaranye nde? Sigue igual de bella. Yego uracyari mwiza. Que nadie imprescindible. Ubuzima buriya ntabwo burakwigisha. Yego uracyarenze tu. Un partido dura 90. Ati ubundi umukino umwe ugira iminota 90. Te di 90 y te maté la Njye naguhaye 90 ndakina nongeraho n'indi minota 3. Aha reka mfate agapoze mbibasobanurire neza. Ni kuri match ya final ya Champions League yari saison ya 2014 ndakeka yapo, bakina na Atletico Madrid. Uri kubona icyo gitego cy'umutwe, Atletico Madrid yari yabatsinze igitego, iminota 90 irarangira. Mu minota 3 y'inyongera, ubwo wari umunota wa 93, Sergio Ramos nibwo yatsinze igitego cy'umutwe kuri finale ya Champions League. Urumva haburaga nk'amasegonda ngayo ngo match irangire Atletico itwara igikombe. Sergio Ramos nibwo yatsinze icyo gitego, bajya muri prolongation. Byaje no kurangira ekipe itsinze ibitego ni bitatu ni bine yapo, harimo icya Cristiano, icya Ramos, harimo igitego cya, hari ikindi cyari icyande, icya Benzema, ikindi ndumva ntari kwibuka neza uwo ari we. Ati sinigeze ndambirwa mu nkuru yawe, nari meze nk'umulegend, nk'umunyabigwi. Muri kubona n'impeta yambayeho rya kamba risa nk'ari irya Real Madrid. Atari kuba ukuntu nsigaye mbayeho byarutwa ngapfa mpagaze aho kubaho mpfukamye. Naguhaye umutima wanjye ariko wawunsubijeho ikimene. Reka nizere ko hasigaye amahoro nubwo mba numva ngufitiye impuhwe. Imana ishimwe ko nigendeye, n'ubundi uko nagufataga si ko wamfataga. Oh. Naragukunze, byose byari nk'inzozi kuri njye kugera igihe nakangukiye. Nafashe umwanzuro wo gukanguka. Sergio Ramos, indirimbo bayita Cibeles, aba ameze nk'ukatira ekipe ya Real Madrid. Nyuma babwira ati uko mumfata mba mbibona, ariko kandi twese turi bakuru, namwe mureba umupira, mumbwire umudefanseri Real Madrid ifite uruta Ramos. Asensio se? Trent Alexander? Reka. Rudiger se? Wapi, bose baba bari aho. Volvería encantado una bella tras mí. Y tú lo sabes y ves. Ah, turabizi Cibeles, ntacyo ntaguhaye ariko si byo wanyituye. Tú lo sabes y vele. Rimwe cyangwa inshuro nyinshi, urabizi Cibeles.